mu bihe nk'ibi turimo nkomeje profete byukura bagirana inoheri akomeje imitima y'abanyarwanda yari yihebye arababwiye ngo haracyari hibyiringiro nosti enema niko Yobu yavuze yaravuze ngo haracyari hibyiringiro ko n'igiti cyatemwe haleluya lasti tokita lawini mini for zobrer shandowini ndakumva mana uri imana igiye guhindura imitima y'abanyarwanda utanze mihumure bibiliya iravuze ngo haracyari hibyiringiro ko n'igiti cyatemwe wabuze mama wawe wabuze papa wawe wabuze umuryango ariko Yesu ntabwo yakureka nico nashaka kubwira abantu abantu twarakomeretse twahuye n'ibibazo byinshi ibaze sinari impara ariko iyo numvishije amateka y'ibyabaye ndicara nkarira nkavuga ngo mana nkaba bazize iki ko bazize uko wabaremye rero niyo mpamvu nabwo urubyiruko ngo twige kandi dusobanukirwe tumenye icyatumye ba data bakora biriya bintu tumenye ngo ni ikibi cyabibateye none icyo kibi cyabibateye twebwe ntituzagwe muri icyo gihirahiro cy'abo bantu Perezida Paul Kagame ndamushimiye ndabashimiye cyane kuko bagize uruhare rukomeye kuba uyu munsi nkanjye nka profete byukura bajyana kuba ndiho kuko iyo badatabara ba mama tuba twarapfuye tugapfira mu nda ntago tuba tugihumeka umwuka w'abazima rero umusaza nakomeza tuyobore akomeze navuga ngo ni marayika ni umucunguzi ni marayika w'Uwiteka Imana yafashira mu manura mu ijuru imuha abanyarwanda nk'impano ikomeye kandi Imana izahoraho ibihe byose rero hari ndamushimiye cyane kandi ndabizi neza n'abandi bose babona hana gejeje u Rwanda babona imbabazi yatanze nta wundi wari gutanga imbabazi kuri ibi bintu byabaye atari we Imana yageze gute yohereje mu isi ngo azagire gute muri uru Rwanda cyane cyane ngo azacungure abantu agire gute aze abunge abunge icyambere yakoze ni kimwe mushimira yaduhaye ijambo kabiri atwunga n'Imana ndetse natwunga n'abantu urumva ibintu yakoze yafasha abantu abunga n'Imana abanza kubwira umuntu ngo emera ko wakoze icyaha ugisabira Imana imbabazi icyo ni kimwe genda uhindukira usaba imbabazi wageze gute uwo wahemukiye urumva koze ibintu bikomeye atkunze n'abantu bagenzi bacu bamwe twagiye bagiye bahemukirwa arengejeho anaduhuje n'Imana bivuze ngo ni umuhuza Imana yohereje aza kuduhuza n'Imana data ndamushimiye Imana imuha umugisha Perezida w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame kandi Imana izaguha ubugingo buhoraho wowe n'abawe n'abagukomokaho ndetse n'abanyarwanda muri rusange turi abana bawe ni papa wacu ni papa w'abanyarwanda turagushimiye warakoze Imana yo mu ijuru izaguha ubugingo buhoraho nk'ukuri ndabyatuye nk'umukozi w'Imana. Celebs Magazine Show. Yego nkuko narimaze kwivuga turi kwibuka ku nshuro ya 33 genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda aho twaganiriye na profete twamusanze aho asanzwe atuye aho yitegurira ubukwe kugira ngo tube twamenya amakuru ye n'ibi bihe arimo muri rusange tuganire twakwakiriye murakoze cyane Imana ibamugisha kandi ikomeze kubagirira neza nifatanyije n'abanyarwanda bose gutanga ihumure mu mitima yabo babwira ngo Yesu abamugisha kandi imbaraga z'Imana zibane namwe ndetse namwe banyamakuru mwatugendereye kuri uyu munsi Yesu nabaho umugisha murakoze cyane suhuza abakunzi ba profete Noheli Imana ikomeze kubagirira neza suhuza abanyarwanda suhuza isi yose kugira ngo Imana ikomeze kubagirira neza mu izina rya Yesu murakoze amen aha rero ni mu rugo niho usanzwe ncumbitse niho mbika imyenda ndetse n'ibitotsi byanjye ndabashimiye ko muje munonguye nubwo tutari twabigambiriye ariko nago muri abashyitsi basangwa niko nabivuga cyane ko n'abakunzi ba magazine n'abakunzi ba Prophete Noheli official ndabashimiye ko musanzwe mubizi ko dusanzwe tuganira Imana ibamugisha aha niho mu rugo yego karibu twa tumaze iminsi tutakubona tukagira ngo hari indi mpamvu ihari maze iminsi ndwaye ariko nubwo maze iminsi ndwaye ntabwo byakuraho kubwira abantu babuze ababo mu 1994 mata ngo mbabwire ngo nimwihangane mukomere
nubwo twabuze abacu ikivi basize batushije tuzacyusa. Aha rero niho nibereye mu rugo, nanjye nubwo ndi hano mba ndimo kwibuka abacu, nibuka imiryango yacu, nibuka imfura z'u Rwanda, nibuka abana b'u Rwanda bagiye bagirwaho n'ibibazo, ndetse buri munyarwanda hari hose ku isi yose aho umuntu atuye ahaherereye yumve ko profete byukura bagirana inoheri yifatanyije n'abanyarwanda muri rusange. Tunavuga ngo Imana niyo nkuru, kuko niyo igomba kugira gute, niyo igomba kugumiza kubahereza kwihangana. Yeremiya 3:3 ku murongo wa 3 hari ijambo rivuga ngo nabaza ndagutabara, mwereke ibikomeye biri imbere yawe utabasha kwikuriraho. Rero y'ijambo rivuze ngo nabaza ndagutabaza, hatabaza umuntu uremerewe, hatabaza umuntu urushye, hatabaza umuntu ufite ibibazo. Ariyo mpamvu nabwiye abantu ngo batabaze Yesu muri bihe turimo, imitima y'abacu cyangwa se abacu bafite ibibazo muri iyi minsi bakomeze bihangane. Nanga message ivuga ngo buri muntu ahaherereye agomba kubabarana n'ubabaye, akishimana n'uwishimye, cyane ko ijambo ry'Imana ravuga ngo ahari kurira kwararira umuntu, ariko bwacya mu gitondo imundo zikagira gute zikavuga. Rero haracyariho ibyiringiro ko wabuze uwawe, haracyariho ibyiringiro ko waba wakomeretse, haracyariho ibyiringiro ko cyagihe hari benshi, hari imipanga yagucitse, hari amacumu baguteye, ndetse benshi hari ubuhiri bwaje, ariko kubera ko Imana igufiteho umugambi wo urarukoka. Icyo warukowe rero kiruta cyane icyo uzaba. Rero humura, icyo uzaba kiri ku buzima bwawe, icyo uzaba kiri kumwe n'Imana. Ariyo mpamvu mbwiye abanyarwanda bose, nkabwira isi yose ngo turashimira Imana ko yatwohereje umucunguzi akaza gucungura igihugu cyacu. Inkotanyi aho zirinda zishimiye nkanjye nka profete byukura bagirana inoheri. Ndimo senga nijoro, nibwo Imana yambwiye ngo hari ibintu igiye gukora mu mitima y'abanyarwanda, igiye gutanga ihumure. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, igiye gutanga ikintu cyitwa imbabazi. Icya gatatu, igiye gutanga mwuka wera. Biravuga ngo nzakwigisha, nkwereka inzira ukwiye kunyuramo, nzabana nawe, nzakurinda ibyago n'amakuba. Dushimiye Imana rero ko ariyo yonyine ibashije kuba yakora ibikomeye. Murakoze cyane. Ibihe nk'ibi ni ibihe by'agahinda, ni ibihe by'umubabaro, ni ibihe byo kwibuka abacu bazize Jenoside, ariko ni ibihe byo kubwira Abanyarwanda ngo niduhumure. Nta wundi muntu uzaza kutwubaka uretse twebwe dukwiye kwibuka tunagira gute, tuniyubaka. Rero abacu bazize Jenoside, abagezweho ingaruka ku bwa Jenoside, tuzahora tubibuka, tuzahora tubibuka, kandi ni ukuri Imana ikomeze kubaha iruhuko ridashira. Ndetse tuzi neza ko baruhukiye mu gihugu, mu gituza cya Abraham, sogokuruza w'amahanga yose. Nitugenda tuzamusangayo, tuzabasangayo nitutagwa isari. Kandi dufite ibyiringiro kaho bari ari heza, ni heza. Nubwo bapfuye urupfu rw'agashinyaguru bagatotezwa, ariko icyo nzi neza ni uko bari ahantu baruhukiye mu gituza cya Abraham, sogokuruza Abraham. Aya mateka aranze u Rwanda yabaho nganute. Aya mateka nari umwana, ariko kubera kujya mu biganiro, kubera kuganira n'abakuru, abasaza bakambwira ati mwabana mwe ni ukuri byari bikomeye, byari bikaze. Atariko turashimira Uwiteka Nyagasani ko ari we watanze amahoro, akazana abacunguzi, agahamagara inkotanyi zikaza zikagera gute zikadutabara. Bagiye bambwira ukuntu abantu bagiye bagwa mu nzobo, babicira mu nzobo, abandi bakagwa mu nzuzi, abandi bakabakubita ubuhiri bwo mu mitwe, abandi bakabatera ibisongo, mbese bapfuye urupfu rubabaje rw'agashinyaguro. Ariko nuko bapfa ntacyo bazi, ntacyo bazira, bazira uko Imana yabahanze, bazira uko Imana yabaremye. ariko icyo nshimira Imana ni uko n'Imana itanga imbabazi. Inkuba yakubise rimwe mu gihugu cy'u Rwanda, ntabwo izongera gukubita ukundi. Icyo ni ubwo ni ubuhanuzi njyewe nzanye. N'umuntu wese waba ufite umugambi wo kuzashaka kuza kuvogera u Rwanda, aho yavuye aza kuruvogera, ntabwo azasubirayo, ntabwo azasubirayo. Rero niyo mpamvu ushaka kubwira abantu ngo isi yose ibyumve, nkanjye profete byukura bagirana n'ibabwira icyo Imana igambirira ku Rwanda. U Rwanda Imana irarukunda, ikunda Abanyarwanda. Rero icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo muri ibi bihe turimo, nubwo nari mutoya, nubwo nashobora kuba nari ndi mu nda ya mama, ariko kubera kuganira n'abasaza niko nakubwiye, kujya mu biganiro, kwitabira inama zo kugira ngo urubyiruko nkatwe
dushishikarizwe kutazakora nk'ibyo ba data bamwe bagiye bakora nk'ibyo bavandimwe bagiye bakora kuko urabona nk'abantu bapfuye bapfuye bazira uko bavutse sibyo bazira uko Imana yabahanze rero icyo navuga no kuvuga ngo dushimire leta y'igihugu cy'u Rwanda ko ikomeje kugenda itugirira neza urugero nta nyakatsi kiri mu Rwanda icyo ni kimwe kabiri amavuriro arahari amavuriro arahari gatatu dufite imihanda myiza kane abagizweho n'ibiza leta yagiye igenda igira gute ibashyira mu buzima bwiza rero turashimira ubuyobozi bwacu ndetse n'Imana ikomeje kugira gute kurinda abanyarwanda yego uvuze ko wari ukiri muto uti nari nkiri muto ariko nabwiwe amateka iyo bibwirwa umva haraho bigukora umva uburemere bwawe birababaje cyane vrema igihugu cyacu cyavuye mu icura burindi ry'umwijima birababaje kuko impamvu bavuga ngo birababaje kuba umuntu yafata mugenzi we ava amaraso n'undi akava amaraso bava amaraso y'umutuku umwe atava y'umweru ngo ndava ay'umukara akabona umuntu afashe igihiri cyangwa se afashe igipanga atemye mugenzi we birababaje cyane ni ukuri ndakubwiza ukuri birababaje ariko icyo nashishikariza urubyiruko rumeze nkanjye ntabwo rukwiye kuzakora nk'ibizo ibigwari yego ibigwari byakoze tugomba kuba intwari tukigira ku mateka tukibuka tuniyubaka tukumva ko bene data tugomba kugirira abantu neza tugomba kwitura abantu ibyiza tukabana n'abantu muri rusange nta kibazo tuvuye kubana nabo yego uri profete uri umuvugabutumwa nuko mu mateka yaranze u Rwanda wumvise ko hari n'abakozi b'Imana abapadiri abashehe abapasiteri babigizemo uruhare mwe mubifata ute nk'urubyiruko cyane nka profete mu by'ukuri birababaje kubaho umuntu yari kuba aho umuntu yagiye ahungira yiteze ko agiye kuhakirira ugasanga ni hahantu akomerekeye niho hantu bamwiciye tuzi neza ko mu rusengero ari ahantu harangwa n'ibyiza mu rusengero ni ahantu harangwa no mu kiliziya mu nsengero ko mvuge gutyo muri make mu nsengero ni ahantu harangwa n'ibyiza mu nsengero ni ahantu harangwa no kuba ari ahantu hakumva gukorerwa ikintu cyiza cyane baje kuba abapasiteri n'abapadiri abantu barabahungiragaho aho kugira ngo babafashe bababwira ati nimuhumure bibura babahe naho kwihisha akaba aribo ntabwo yari abakozi b'Imana ni abakozi ba Shitani abo ngo babikoze kuko ntabwo umuntu w'umukozi w'Imana yari gukora ibyo bintu ibaze ukabona njya numva ngo hari abahungiye mu kiliziya benshi padiri akaba ari utanga itegeko ngo basinye kiliziya kugira ngo bapfiremo mu by'ukuri nuko nyine leta y'igihugu cyacu yatanze imbabazi ndetse n'Imana ikabidufashamo ariko ubundi ni ubugome bwakozwe kandi ubugome bwakoze mbonereho kubwira abantu baba bashaka gupfobya jenoside ngo niyabayeho bashaka kubipfobya aba bantu babashaka kubipfobya ntago ari byiza ntago ari byiza kuko icyo navuga ntabwo tuzibagirwa imfura z'u Rwanda ntituzibagirwa abana b'u Rwanda ntituzabibagirwa kuko tuzahurana nabo ndumva rero aba bantu naho bari nubwo baba ari babazima bigaye bakoze igikorwa cy'ibugwari cyo kuba bafata abantu kugira ngo babagirire neza bwo bakaba babambere kugira gute kubatanga mu maso y'ibigwari ngo bibagirire nabi bivuze iki sipfunwe ku bakozi b'Imana ku bakora umurimo ni pfunwe ku bakozi b'Imana ariko turashimira Imana ko hari abantu batanze imbabazi bamwe kuko impamvu ubona abantu bajya mu kiriza bakajya gusenga ni ukuvuga ngo nuko babohotse bageze gute batanze imbabazi bataratanze imbabazi bamwe ntibajya mu nsengero bajya bavuga ngo ibyabaye cyagiye muri 94 mata twarabibonye ariko kubera ko Imana yagize gute yatanze imbabazi na leta yacu igatanga imbabazi niyo mpamvu ubona abantu baza mu nsengero abandi bakajya gusenga ndetse ni ukuri imbabazi zaratanzwe tubiranagaragara abantu turabibona kuko ibazaho umuntu yici uwo muntu uwiciye undi amushyingira kuri iki gihe urumva ko niki imbabazi zaratanzwe umuntu akaba yarahemukiye undi ariko akagira gutakagira ubumuntu n'imbabazi wakamurusha kugira nabi akavuga ati nubwangiriye nabi reka mwereke ineza ko burya ineza ibasha gukuraho iki ibasha gukosora ikibi kikava mu nzira rero turashimira Imana ko ikiza cyaganjije ikibi
uyu munsi wa none urwanda rumeze neza ariko mbwira n'abantu ngo n'ukuri twubaka igihugu cyacu twiyubaka twigire ku mateka y'ejo hazaza ndetse tuniyubaka twibuke ibyatubayeho ndetse nitumara kubyibuka twibuke naho Imana itugejeje twibuke naho leta Imana yakoresheje leta ikatugeza sibyo tuvuge ngo turacyafite ibyiringiro ko ejo hazaza Imana izatugirira neza nka profete nk'abakozi b'Imana barasabwa iki muri ibi bihe abakozi b'Imana icyo basabwa ni ugusenga ndetse bagasura bamwe mu bagezweho n'ibi byago bakabaganiriza ku ijambo ry'Imana ndetse ijambo ry'ihumure ndetse udafite tukamusura tetibagiye n'abarwayi baba bari mu bitaro tugakora igikorwa cy'urukundo tukabasura umuntu agahahamuka tukabwira kubasura ngo tukabakansoringa tukababwira ko Yesu agira neza tukababwira ko ibyiringiro bihari tukababwira ko nubwo babuza babo ariko umunsi w'umuzuko bazagira gute bazababona kandi bazababona twicaranye mu ijuru turi kumwe n'Imana ndetse n'abamarayika hanyuma nk'urubyiruko gira inama urubyiruko icyo narugira ni ukudakura nk'ibyo ba data babi bakoze bimwe ba data bakoze bibi bimwe bakoze bateye ipfunwe bimwe bakoze byatumye bakanga kumvira bagasenga cyane ndetse bagakurikira amateka aranze igihugu cyacu nibwo baziga kandi nibiga bazagera kure bazagera kure ndetse ngira ngo urabibona urwanda aho tugeze mu rwanda iterambere rirahari nta mwana ugifata ibuye ngo agiye gutera undi ndetse nta muntu ukirwana ku mugara ngo baterane ngo amagome kubera iki abantu twarakomeretse twahuye n'ibibazo byinshi ibaze sinari impara ariko iyo numvishije amateka y'ibyabaye ndicara nkarira nkavuga ngo mana nk'aba bazize iki ko bazize uko wabaremye rero niyo mpamvu nabwo urubyiruko ngo twige kandi dusobanukirwe tumenye icyatumye ba data bakora biriya bintu tumenye ngo ni ikibi cyabibateye none icyo kibi cyabibateye twebwe ntituzagwe muri icyo gihirahiro cy'abo bantu Perezida Paul Kagame ndamushimiye ndabashimiye cyane kuko bagize uruhare rukomeye kuba uyu munsi nkanjye nka profete byukura bajyana kuba ndiho kuko iyo badatabara ba mama tuba twarapfuye tugapfira mu nda ntago tuba tugihumeka umwuka w'abazima rero umusaza nakomeza tuyobore akomeze navuga ngo ni marayika ni umucunguzi ni marayika w'Uwiteka Imana yafashira mu manura mu ijuru imuha Abanyarwanda nk'impano ikomeye kandi Imana izahoraho ibihe byose rero hari ndamushimiye cyane kandi ndabizi neza n'abandi bose babona ahantu agejeje u Rwanda babona imbabazi yatanze nta wundi wari gutanga imbabazi kuri ibi bintu byabaye atari we Imana yageze gute yohereje mu isi ngo azagire gute muri uru Rwanda cyane cyane ngo azacungure abantu agire gute aze abunge icya mbere yakoze ni kimwe mushimira yaduhaye ijambo kabiri atwunga n'Imana ndetse anatwunga n'abantu urumva ibintu yakoze yafasha abantu abunga n'Imana abanza kubwira umuntu ngo emera ko wakoze icyaha ugisabira Imana imbabazi icyo ni kimwe genda uhindukira usaba imbabazi wageze gute uwo wahemukiye urumva koze ibintu bikomeye atwunze n'abantu bagenzi bacu bamwe twagiye bagiye bahemukirwa arengejeho anaduhuje n'Imana bivuze ngo ni umuhuza Imana yohereje aza kuduhuza n'Imana data ndamushimiye Imana imuha umugisha Perezida w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame kandi Imana izaguha ubugingo buhoraho wowe n'abawe n'abagukomokaho ndetse n'abanyarwanda muri rusange turi abana bawe ni papa wacu ni papa w'abanyarwanda papa w'abanyarwanda turagushimiye warakoze Imana yo mu ijuru izaguha ubugingo buhoraho n'ukuri ndabyatuye nk'umukozi w'Imana awe rero umwivuga butumwa ivuga butumwa ry'uruhare rwanjye nakubwiye ngo Yeremiya 3:3 ku murongo waho wa gatatu haravuga ngo nabaza ndagutabara mwereke ibikomeye tosti enema shando unidra biri imbere ya utabasha kwikuriraho utabasha kugira iyo tuvuze ngo mu ijoro ry'ihumwe iyo tuvuze ngo no mu gicuku mu kirengarenga Imana ijya yitamurira ikiyerekana bibiri yavuga ngo ijoro rigeze mu gicuku mwamaburi butotse
hanyuma ngo arangije ngo yibuka Moridekayi wari uri ku irembo rya ibwami warindagaho ngo Hamani yari yasongoye urumambo rwo kumumanikaho rwo kumubamba ngo ariko Imana ikoresha umwami bivuze ngo natwe haraho twanyuze Satani yatwishimye hejuru akeka ko birangiye aribwo igikuba cyacitse mu gihugu ariko atazi password yuko Imana ihagurukije umucunguzi ari uje gucungura u Rwanda. Rero turashimira Imana ko ari Imana ibereye hose icyarimwe ari Imana nava ngo ni Imana yirarira mu Rwanda ituye mu Rwanda niko navuga kuko iratureberera uko buke nuko bwije mbonereho kubwira abantu mwabuza abanyu wirira wihogora Yesu aragukunda nubwo ubona warebaga hirya ukabona nanzira ariko humura nkuzana inkuru nziza ivuga ngo Yesu aracyakora nkuzana inkuru nziza ivuga ngo Yesu aragukunda wabuze abawe warababaye urarira ariko reka nkubwire ibihe nibigatume ibihe nibikagukure ku Mana komerera ku Mana yawe Imana izakugirira neza. Dusoze ukomeza abantu mu isengesho itugana ku musozo nababwira ngo Yesu arabakunda. Yesu arabakunda kabiri ibibarwanya nibizabura kuza ariko Uwiteka azagukiza muri byose kubera ko ibiravuga ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo na uzajya kwa data atari umujyanye. Mushatse kuvuga iki iyi mpamvu nyivuze nari mvuze ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo kumufite ikindi hahirwa abafite mu mitima yabo. Iyo abantu bafite mu mitima yabo inzira zitunganye zigana i Siyoni baba barira n'abanzi babo. Iyo abantu bafite inzira zitunganye zigana i Siyoni abiyo bageze mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi babasha kubikuraho bakabikuzaho amasengesho. Kandi mbona kubwira Abanyarwanda bamwe mbabwira ngo tubane n'abantu bose mu mahoro. Mu bihe nk'ibi turimo nkomeje profete byukura bagirana inohe akomeje imitima y'Abanyarwanda yari yihebye arababwiye ngo haracyari hibyiringiro nosti enema niko Yobu yavuze yaravuze ngo haracyari hibyiringiro ko n'igiti cyatemwe. Haleluya lasti tokitala wini mini for zobrer shando wini ndakumva mana uri Imana igiye guhindura imitima y'Abanyarwanda utanze mihumure. Bibiliya iravuze ngo haracyari hibyiringiro ko n'igiti cyatemwe wabuze mama wawe wabuze papa wawe wabuze umuryango ariko Yesu ntabwo yakureka nicyo nashaka kubwira abantu. Rero reka mbabwire ngo Yesu aracyafite icyiza aracyafite abantu icyizere ko hari hibyiringiro ko ubuzima butari bumeze neza ugiye kumera neza. Imana iba umugisha ni iryo humure narimbahaye mbabwira ngo Yesu arakiza Yesu arakora Yesu aratabara mwizere Yesu mwizere imbaraga z'Imana Uwiteka agiye gukora imirimo n'iki n'ibitangaza. Turagushimye Imana nziza kuri Imana ikomeye kuri Imana ishobora byose kuri Imana ivuga bikaba iyo utegetse birakomera bera amaso abana bawe usengeye imitima y'Abanyarwanda ndetse n'Abanyarwanda kazi kugira ngo bagirire neza. Urakoze kutanze ihumure mu mitima yabo mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha.